madamu mukashema claudine ndakuramukije kandi ntibushimiye kuba witabiriye iki kiganiro cyo gutanga ubuhamya nk'uko ubizi kandi babikurikiriye hafi mu muryango wacu wabubatse ibite bihuza abanyarwanda twemeje ko habaye jenoside yakorewe abahutu guhera ku itariki ya mbere y'ukwa cumi ukwakira nyine igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda tugeze uyu munsi tunafata icyemezo cy'uko ukwezi kwa cumi ariko kuzaba ukw'icyunamo kugira ngo abanyarwanda bose bagiye bahezwa mu mihango yo kwibuka nabo bagire uburenganzira bwo kwibuka bako no kubazirikana nk'uko n'abandi banyarwanda basanzwe babifitiye uburenganzira babigenza ubwo rero wowe nawe urabuze uti ndashaka gutanga ubuhamya kuko umwe muri ubwo bwicanyi bwakorewe abahutu bwagambiriwe n'abuhagazeho cyangwa n'arabubwiwe cyangwa n'arabubonye nza kumenya nyuma ko ari ubwo bwicanyi nyine koko uyu munsi rero ntabwo ari umunsi wo kuvuga ibiganiro birebire cyane wowe ufate umwanya rwose utange ubuhamya ubwire abanyarwanda icyo wiboneye haba mu rwanda cyangwa no muri zaire yahendutse repubulika iharanira demokarasi ya kongo ijambo ni iryawe rero wenda wabanza kuramutsa wazakurikira ubu buhamya ukanabibwira mu magambo make cyane icyangombwa ubuhamya uri butangiye ntagoze cyane nagenda bashimye cyane cyane rwose kuri iki gikorwa ntagereranywa twebwe nk'abana b'abanyarwanda abana b'abahutu twa hejwe mu kwibuka nk'uko babivuze tukiri mu rwanda ndetse n'inaha twajya kubivuga tugaterwa amacumu n'impande nyinshi cyane ariko noneho ndumva ari umwaka ushize ariho iteme abagize iteme bashyize hanze inyandiko yemeza jenoside yakorewe abahutu biri mukintu nashyigikiye cyane mbivuga henshi nashoboye kuvugira no kugera mvuga ko anefe abanyarwanda ubwabo bemeje ibyababayeho kuko hari benshi bagira ipfunwe bagira ubwoba cyangwa se bakanavuga n'ibitari byo ariko byaragaragaye ko ibyatubayeho twabyemeje dabore twebwe ubwacu ntitutabyemeza twebwe ubwacu nta wundi uzaza kubitwemereza n'abazaza kubyemeza bazahira ku byo twebwe twabibayemo twagize imana tukabirokoka kuko si ku bwacu niyo mpamvu twagize imana noneho tukabyivugira nitutabyivugira rero nta wundi uzaza kubituvugira n'uzaza kubituvugira azahera ku byo twebwe twabuze mu kubashimira cyane rero niyo mpamvu uyu mwaka navuze ko nanjye njye kwifatanya namwe muri iki gikorwa nifatanyije namwe ngerageza gupibriya aho ngeze hose ari kuri fesibuke nakoze ikiganiro mu gifaransa kuri radiyo televiziyo ubumwe uyu munsi nkahagarariye cyerekana ko koko abahuta bishwe kubera ubwoko bwabo hari abahakana ubwo bwoko ni uburenganzira bwabo mbubaha mu bitekerezo byabo hari abemera noneho ko bubaho ariko ntibemere ko bwishwe aho ngaho ababora aranasetsa kuko uwashyize mu mugambi nyamukuru wo kwica ubwo bwoko ari we paul kagame yabyivugiye ati koko barapfuye ku bwinshi nawe yagize ubwoba rero bwo kuvuga niba ari ku bwinshi bungana iki icyo akoze ntabwo yashobora kubivuga kuko yarabishe pe twebwe twaburokotse tuvuga ko nta kindi kintu cyabihagaritse ni uko bananiwe baratwishe baratwicira baraduhiga bagera barananirwa baravuga bati mureke noneho tuyoze akayiko cyangwa se agafuniko naho ubundi niba ari igitiyo navuga kuko indege zaraturashe umva reka reka wenda nkomeze kuko kuvuga uburyo twishwe byo ni birebire rero ku ntangiriro uburyo ngire we ubwanjye n'iboneye n'amaso yanjye nakunze kubitanga mu buhamya bwanjye henshi cyane ariko abatanze nyine nitwa mukashema claudine nkaba mvuka narakuriye muri kominero bavuga Gisenyi kuko aho navukiye murambivuga navukiye kigali twimuka tujya muri kominero bavuga Gisenyi mfite ameza atarenze ndumva ari nka cumi n'atandatu hagati y'umunani na cumi n'atandatu ntago precision ntayibaha neza namenya ubwenge niga ku ishuri ryo ku nyundo muri pirimeri segonderi nyiga ahantu henshi kubera izo ntambara uyu munsi mba mu gihugu cy'ububirigi ndubatse mfite abana ndakora muri make rero ibyo niboneye n'amaso yanjye kuva muri mirongo icyenda hari abantu bavuga ngo interahamwe zabayeho nanjye sinzi hakana ariko ndagira ngo mbe mu bemeza ko n'abatekinisiye babayemo narabiboneye abiboniye kuba harimo abatekinisiye bakaza bakatwica cyangwa bagashumuriza ingegera amabandi twari duturanye nkoranyavuga ntibaha abateye ntibaha k'ibondi abantu batwishe batwiciye turabaza ntago bikuraho buri muntu uresiponsabirite ye ariko uyu munsi muri uku kwezi twibuka twahariye kwibuka ibyo fpr yadukoreye nk'ubwoko bw'abahuto nibyo uyu munsi aya masaha iyi minota ndibandaho mu kuvuga ibyo fpr yakoze rero ndavuga ko harimo abatekinisiye narabiboneye n'amaso yanjye baza kudutera muri mirongo kuva muri mirongo icyenda muri mirongo icyenda na kane batwicira musaza wanjye turahunga nk'abandi banyarwanda benshi tuva mu gihugu kubera ko abantu bavaga i kigali bagereye igisenyi barimo kutubwira bati inkotanyi tuzisize ziri kubaga ziri kubaga ibyo ngibyo tubizi kuva muri mirongo icyenda zabagaga kuva ibyumba zipfomoza amada y'ababyeyi shyaka jiliberi yarabivuze ati bafataga ba data hari ba se wabo bagera kuri mirongo ine bishe ba nyina na ba nyina wabo b'abatutsi kazi barabareka babashyira ku ruhande ntibagire icyo babatwara iyo ni igihamya y'uwacitse ku icumu rya efuperi inkange yavuze niyo mpamvu bigarutseho kuko twebwe dutanga ubuhamya bw'ibyo twiboneye ni ibintu bikomeye cyane baradupinga bakatwita ngo ngo twarahamutse kubera ibyo twabonye ariko tuzabivuga uko twabibonye bazatwita amazina bashaka icy'ingenzi ni uko ibyo twabonye tubivuga kandi ntawe uwiduhakanya ntawe uduhakanye ngo ibyo bavuze si ibyo ahubwo bavuga ko wenda tubivugane uburwayi cyangwa ihahamuka ariko ibyo tuvuga barabyemera ko hari ibyo rero kwemeza ko jenoside yakorewe abahutu yabaye kuva muri mirongo icyenda kugeza uyu munsi ikiba nabyonda ndababwira bo baherutse kwica hariya hafi y'iwacu cyangwa muri muri utwo duce ndetse no mu rwanda ni twebwe twasigaye nta sinibaze ikindi kimenyetso baba basigaranye batavuguruje ibyo twavuze ko atari byo tuvuga n'ibyo twarabibonye twarabirokotse ikindi kimenyetso baba bashaka nicyo ntazi tubazakizane nacyo tukivugeho nari nkomeje mvuga ko twa twa nari ngeze aho navugaga nyine aho twahunze igihugu cy'u rwanda tujya muri congo kimwe nk'abandi banyarwanda benshi bahungaga ubwicanyi bwa fpr tugeze muri congo ikintu cyongera kugaragaza ukuntu jenoside yakorewe abahutu yateguwe neza cyane twagezeyo igoma abantu barapfa nibyo koko hari akajagari hari umwanda korera yagombaga kuhaba amashinya yagombaga kuhaba ariko ikintu nemeza mpagazeho nabwiwe n'uwo nge kubabwira izina twamwitaga kitoko aherutse kwitaba imana yarambwiye atubu buhamyuze buvuge kiroko kuko efuperi noneho aho ndi yandangiza yitwa safari kitoko niryo twamwitaga yabaye yari umusore icyo gihe yari umusore muto cyane akorera efuperi barakwita ni abasore bakuriye na n'amashyushyu twari duturanye ahantu twebwe twari dufite amasambu muri rucuru noneho ambwira ati cya gihe abantu bahungaga barigoma twebwe abana b'abatutsi twakuriye muri congo kuko twari tuhazi cyane baraturokise tuza kubaha amarozi intore zadutuka ngo abantu bishwe na macinya yanakorera nibyo koko kuko uburyo baduhungishije hakaba ikivunge bigatuma haba isuku nke nabyo birimo ariko n'uburozi be fpr yahaye abana b'abatutsi b'abagogwe bahariye muri rucuru n'amashyisi byarabaye ibi ndabyemeza nabyanditse no mu gitabo cyanjye njya tuzabivuge ndetse n'abandi yabibwiye barahari yambwiye amazina ntabwo ari ngombwa uyu munsi ntabwo aricyo cyatuzindiye kuvuga amazina yabo ariko uzabimpakanya tuzagende mu rukiko abo batemwe nabo bagaragare ubwicanyi bwa efuperi rero kwibasira ubwoko bw'abahutu ngewe nemera ko bubahongiwe mvamo byarabaye barabiteguye bategura ukuntu bazatwica bategura nyine ukuntu tuzahunga tugasohoka ikivunge tukagenda hariya bakaturoga ariko ntabwo byagarukiye aho ikibabaje muri twarahunze inkambi zibaho nge wenda zinajyaga gusura abantu tuba inshuti zacu nabo twagiraga icyo dupfana muri mugunga na keshero na katare aho ngaho ni mu gice cya norukibu mu gice cya goma ariko no mu gice cya sida Kivu nabo arabasuye nari ngewe nari n'igaga mu ishuri aho bitaga formirake muri interna niga itemu esiti tekinike do foromasi itemu esiti tekinike medikare naho hakurya y'ikigo cyacu ku gasozi habagayo inkambi abajene b'aho ngaho mu nkambi bamenya ko hari abana b'abanyarwanda biga aho ngaho kuri fomirake twari tuguhe abakobwa bane uwitwa Alice Angelique na wa gatatu ndamwibagiwe nanjye wa kane noneho abana b'aho ngaho bakajya baza kudusura iyo yabaye kubera ko hari abapadiri b'abakongomani bajyaga gusoma misa aho ngaho mu nkambi noneho bagasoma misano naho ngaho ku kigo ku ishuri bamenya ko turi abanyarwanda baravuga bati tuzajya tubahuza n'abandi banyarwanda bo mu nkambi izo nkambi rero narazisuraga n'izindi za zo z'ibukavu nabaye muri famiye y'abakongomani ndayisuhuje muri kwa famiye masirika baranyakiriye mbana n'umukecuru waho ubu ngubu yitabye imana ndetse n'uwo bitabye imana bari bakuze rero aho ngaho hitwaga ibagira bagira munsi yaho hari izindi nkambi ndetse no muri karitsiye twari dufitemo n'abandi bana b'urubyiruko b'abanyarwanda twasuranaga hari uwo natabarije wabura ibirengero wo ku kibuye nkunda kumuvuga rero jenoside yakorewe abahutu ndacyabyemeza ko yateguwe mu kuvuga izo nkambi navugaga ko njyewe ntabaye mu nkambi iwacu twari dufite amasambu muri rucuru n'amasesi kuva kera mu myaka mirongo irindwi gutyo cyangwa mirongo inani tukangewe nakuze ababyeyi bange bahajya bagahinga bakagarukana ibishyimbo byuzuye ibikamyo imyumbati ubunyobwa ibintu nk'ibyo noneho tuva jisitoma aho ngaho igoma bamwe bakajya mu nkambi twebwe twagiye mu masambu yacu irucu ni aho ngaho twaturanye n'uwo muvandimwe witwa kitoko wambwiye ko nyine baroze abanyarwanda kugira ngo bicwe n'ayo marozi maze efuperi ikayita amacinya gusa ababyeyi be twari duturanye aho ngaho i n'uyu munsi harahari hashize n'ibyumweru bibiri hari abantu banyoherereje amafoto y'aho iwacu harashaje hameze nabi kuko nyine nk'abantu bafite uko kubitaho rero tugeze aho ngaho i hari amafame yatwakiriye y'abatutsi n'abahutu babaga aho ngaho kuva kera cyane tubana nabo nta kibazo noneho uwo musore kitoko araza ubungubu ndi kubivuga ariko ndumva nuko ntamuvugaga izina mbere narabivugaga nhai abantu twari duturanye bakoze muri fpr baje baratubwira bati ah, ni musubire mu rwanda naho ubundi inkambi tugiye kuzisenya naho ngaho tuzahagera uwo musure afata ababyeyi be abasubiza mu rwanda ni gutyo nange ababyeyi banje basubiye mu rwanda tunyura no mu nkambi tubwira abantu nyaboneka tumaze kugira information ko bagiye kuzisenya ni mutahe bamwe badufata nyine ko akundi bavugag niibyitso byabakanyarengwe n'ibindi byinshi cyane ni inkotanye rero intambi barazisenye icyo gihe nyine nyirengewe nigaga ibukavu ariko nkagenza rimwe na rimwe cyangwa se bakantumaho bakanywerereza minerivare bigeze aho intambi z'ibukavu barahatera na bitanze motemwanyaje noneho rimwe ngewe barahafatira mu nzira bashaka kunsubiza mu rwanda hereza umukuru w'irindi kumwe n'abakobwa b'abakungumani turi deburuya tuvuga ko nanjye ndi n'umukungomani nabo basaga n'abanyarwanda bakavuga bati se uko muri kutubona niba tutari abanyarwanda nibo uyu nguyu wari umunyarwanda icyo gihe barangarura niho nahise ngira ubwoba mva ibukavu kavu ndavuga ntirekane egereraguma byiburane hafi y'ababyeyi bange nzabone uburyo wenda nakongera kubegera tugatabarana ndagenda mbibwira ababyeyi nyine ko bari bansubije mu rwanda ku ngufu noneho banshakira interina igoma nkomeza kwiga itemi ariko mba muri interina igoma icyo gihe bo basubira mu rwanda barambwira bati nubwo dusubiye mu rwanda reka tujye kureba ntabwo twita tukuzanana nonaha ahantu twasize bica kuriya dore batubwiye ko na hano bagiye kwica nka kuriya bicaga vome ishyanga tuzagwe mu murima wacu aho twa nubwo n'ahandi hari ahabo ariko bumvaga ari abanyarwanda ko bagwa polisi mu rwanda ke kugwa muri kofunga ni yawe ababyeyi ibanjye basubiye mu rwanda ngo ibe bansiga muri interina igoma nsigara niga igoma bafata bafatagoma ifata goma ariko biri kumwe na kabira nari intoki muri fa icyenda icyenda na gatanu irangira eee rwose ikintu aratapfa mbere nyine yuko batera amakambi noneho batera amakambi rero ngewe narigoma ndabyibuka kubera navuga muri na y'abadage bitwaga abasembenwa n'ubu ngubu baracyahari ndabyibuka ukuntu amasasu yavugaga tukabona aho twari turi ni munsi ya risamani risamani rwose twajyaga mu misa misomo amani iyo twabaga twabuze umupadiri aho ngaho mu basembenwa ni ni iminota nk'itandatu twahagararaga mu idirishya badushyiraga muri sare hamwe tukabona ukuntu ibisasu biri kuva mu rwanda bikagwa kuri mogoma abasirikare twarababonaga bidegembye aho ngaho bahazenguruka ndabyibuka ko banadutegetse nyine muri iyo interina baratubwira ngo nitujye kwakira perezida kabila avugira amagambo kuri sitade ko bafashe goma ko bafashe eh, kongo hari na abasirikare b'abanyarwanda bari baharinze icyo gihe baricaga ndabyibuka ko mu muri enterina harimo abandi banyarwanda abana b'abakobwa batatu ndabasuhuje ibi ndi kuvuga babihamya cyangwa bazazi hano tubiganireho niba bamvuguruza ariko ngew'icyo gihe nabagamo kubera ko ababyeyi banjye babaga mu rwanda ngyewemba muri enterina abantu bose baranyishishaga aho mu enterina bazi ko ndi umututsi abo bana bo byari bizwi ko ari abana bavuye mu nkambi bari bamaze gupfisha ababyeyi byari bizwi ko ari abahutu ku buryo nanjye nubwo nabaga nihishe ariko abo bazungu n'abandi twabanagahungabamo imbere baranyishishaga bakavuga bakina umututsi azatanga iforomasi zose gusa ngewe mbabwije ukuri ko nta nubwo narinzi icyo ndi cyo numvaga kuba ndi umuntu bimuhagije najya gutanga nari nkinyere umwana uretse ko n'uyu munsi ntazo natanga gutanga informasiyo ngo hano hihishe ntago ari byo bya natuzinda uyu munsi reka tugabuke kuri jenoside yakorewe abahutu kugira ngo nyemeze ukuntu yabaye icyo gihe nabonaga ukuntu abantu rimwe na rimwe twarasohokaga kuko aho muri interinete twarihahiraga tukitekera nasohoka ngiye guhaha ukabona ukuntu nyine umurongo abantu bashorerewe babafashe bunyago nabasirikare ukabona twinonysasa abasirikare batonze umurongo wenda batargeze bagera mu rwanda sinzinba maabonye akaideinotanyi um, igihzafatag rucuro ejo bundi bakajya bazamuka amasozi ari akarongo kabasirikare ni gutyo babikoze kuait hari kuko gee nabibonye icyo gihe n'amaso yanjye igoma basubiza abantu batondesheje umurongo nabo babarinze bakagenda bageza mu rwanda noneho ngewe ubwo ababyeyi banjye babaga mu rwanda ntajya njya rimwe na rimwe nyine ndamubwira ko twihahiraga nkajya mu rugo gufata amafaranga kugira ngo nce guhaha cyangwa se ibiryo nkaza ngo ateka nkakomeza nkiga niba ari ubwana niba ari ukumva ntakiripabirite nari mfite izo muvuma narazikoraga rwose nta kibazo noneho nagera kuri duane abasirikare bakambwira bati dore ibihe utukazi biratambutse nibi kutureba tubagenze dute izo evenumanarazi bibye njyangira kushimari zazo ntababwira si bariya abantu na bariya ababyeyi barishe mubareke bazagwe ku bandi ariko bashakaga kubagirira nabi kubera ko ari abahutu n'abahutukazi ibyo byose birakomeza noneho twebwe twari dufite inzu kuri duane n'uyu munsi iracyahari n'ubwo itakiri yacu niho bakura abo bantu bavuga mu nkambi bakabashyira muri iyo nzu bakabasaka hakaza ibimodoka byo kubatwara bamwe abandi bakomezaga n'amaguru ku mihanda kugeza ahari bageze i kigali kugera aho bagiye kumva ibintu nanabonye kubisubiramo ni ibintu bitoroshye abo bantu bamwe bapakiraga aho ngaho abasirikare nabo babiyumviraga babivuga n'amatwi yabo batazi ko undi w'umuhutu akavuga bati ''ibitera hamwe barabijyanye noneho iyo barabiruha ntawe urahamenya'' ibyo bintu nta na kimwe ndi guhimbaho we ndi guhimbira ni ibintu niyumviye n'amatwi yanjye ni ibintu niboneye n'amaso yanjye ahubwo njye Imana kubera iki ibyo byose koko kuki watumye mbibona nkongera nkavuga nti uyu munsi se none niba uri kubitemwanya ari kubivuga ibintu byabereye hari iguma byabereye ku gisenyi byabereye hariya ku nyundo noneho nagize niba nabivuga ngo amahirwe makeya nyine byageze aho birazamba hariya ku nyundo nkajya mba oblige yo kujyamba mba prfekitire ntarengere muto harayeho ntari ari ubwa mbere mpageze byageze aho nko rugo baravuga bati hano hari sekirite ugende ikibungo hari hariyo musaza wa mama ariko yari yaritabye imana hari umudamu we n'abana abana be harimo bamwe bakuriye iwacu biga muri segonderi batibariyo ugende ubasanga uhagera ikibunga ugasanga barishe bamaze abantu tukavuga tutijya kwa nyogokuru wenda wubwo ukiri umwana tukajyana bakagira wenda ngo baransigayo ah papa papa hagatumizwa inama ngo kuri komine abantu bakabica bakabamarirayo rugiti noneho Kigali cyangwa se kwa Kanaka turaziranye mva ah bahuta barishwe barishwe ndikubura aho ntangirira nkabura aho uko nakomeza ahari ugira ubimfashemo ugire ikindi kibazo umbaza kuko gukomeza kubivuga no kuvuga ngeyinyene ni kushimari kuri ngewe umaze kubaruka mu rwanda aho wabaye ni he kugira ngo wenda tubwire ibyo wabonye ibyo wahagazeho ubwicanyi waba wowe mbere y'uko mvuga uko maze kugaruka mu rwanda nkahatura hari pereziziyo nshaka gutanga ikomeye cyane nakunze kuyandika muri kuri sosho mediyo kuri fesibuke n'ahandi ni icyo gihe nigaga igoma mba mubabikira ariko nkajyanze rimwe na rimwe mu rugo gufata ibyo kurya na minerivare byageze aho noneho nkorera sitaje ntabwo gukorera sitaje igisenyi mu mujyi ku bitaro by'igisenyi nahaboneye ibintu hari nabona mu buzima bwange njyangira ngo na filime ubu ngubu zinanira kuzireba kubera ibyo bintu niboneye njyewe ubwange te ya mbere yo kubere kuko nka jenoside yakorewe Abahutu indege yazanaga abantu bameze nk'utwana harimo uwo namenye twahunze akora aracyariho wenda nzakakubwira umubaze kugira ngo ubyemere ku ibyo ndi kuvuga ari byo yakoraga n'abatuzi iwacu baramumenya yakoraga ku nyundo ari sitaje ari umusore w'igitarama ariko kuko ari umusore uri mu kigero cya basaza abanjye akageza mu rugo kudusura tugahurira mu misa noneho arahunga nk'abandi bose ntitwamenya aho yahungiye mu kugaruka icyo gihe nakoraga sitaje bamuzana n'indege ameza atya icyo gihe urumva yarafite aho ubyibuye nk'imyaka makumyabiri n'ibiri ahagaruka icyo gihe yari ameze nk'ufite imyaka irindwi yari arwaye inda yarabyimbye ndi muri sitaje ndiye kubona mbona umuntu arampinya ndavuga ku gahinja k'imyaka irindwi aranyibwira ati ngewe kanaka naka ndumirwa ikintu cya mbere nakoze nko muri sitaje naramuhagiye ndamwogosha mukuraho imisatsi yarwaye mu bwaki ndangije ndataha ko nzamuzanira ibiryo musabira imyenda mu nshuti n'abaturanyi mu nyuma y'iminsi itatu yari yongeye kuzanza muka ari wa musore namenye cyangwa itanu hari niko navuga ariko ibyo nashakaga perezida ntago ari nashakaga kuvuga wenyine ni ukuntu indege yavaga tingitingi igasuka abantu ku bitaro noneho abo bantu twabakiraga hashyirana iminsi ukongera ukababura nta taransinoro maruma iyo mwakira abantu ku bitaro mwandika aho bavuye noneho bajya no kugenda mugakora raporo uko bababwiye aho bazajya kugira ngo mukore continwite abazabakira bazaba indwara abo bantu bari barwaye ndi kubivuga muri suwemedical ibyo bintu akenshi naba setajeri babikoraga kugira ngo natwe tuzabone raporo dutaje dukora nziza tunamenye umurimo ariko ntara abo bantu nta tarase nyuma yaho nabonye n'uwo muhungu ndamubaza se ba bantu umwari kumwe hajye ku bitaro arambwira ati nta tarase ati ndange ukuntu nahavuye niruka mbeshya ko ndi umututsi efekitivuma nyine yari umututsi kazi ati ni gutyo nakize ndagendanye gushaka abashyitsi bange nawe nsanga barabarimbuye kuko bari bararunguwe n'abahutu abagabo babo barabishe nibo bonyine bari basigaye igitaramo izo ndege zazanaga abo izo mpunzi zabaga ari indege za HCR byanditseho zikabazana hakaza n'ibikamyo byanditseho hasri jisitoma bigomba kubakurikirana bibatwara ngo mu makomine yabo ariko twebwe twagombaga gu, gutanga eh, raporo y'ukuntu twabakurikiranye iyo minsi bahamaze ibyo bari barwaye nivo bagezeho noneho tukazanabaza suite y'icyo b'bantu twabahaye batangiye gukira byagenze biti wahamagara hcl wahamagara abakozi baje gufata abandi niki bakakubwira ko nta kintu babikubwira nkavuga ariko ngiye ngombwa gutanga raporo ya stage hazaga abaprofeseri baba b'abakongomani bakambwira bati wakoze ibi n'ibi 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 ariko se abo bantu ntago wongeye kubaza amakuru yabo ngo umenye byari ngombwa cyane kugira ngo tumenye kontinuita y'abo bantu iherezo ryabo ariko nta herezo ryabo namenye none se umuntu yavuga ko bahunze bagatoroka mu bitaro cyangwa kandi nkubwira ko twabaherezaga ibikamyo bya hashise eri bibajyana na za World vijoni n'andi ma Ong ariko wabaza bagarutse ntibakubwira aho bagiye nkubwira ko n'uwo muhungu twageze aho noneho byageze aho mbigoma njya kwiga ikabwayi iyo umaze kwica ababyeyi banjye naho ngaho uwo muhungu yaje kundeba ndeba nyambwye ko yarasigaye akora i kigali aza kundeba mubaza se ba bantu byagenze bite bati shahuye bagendaga muri bya bikamyo ati njyewe nakijijwe n'umusirikare nabwiye ko mama yari umututsi ni gutyo nakize njya gushaka abashiki abashyikibanze nabo mpageze nsanga abagabo babo barabarimbuye kugira ngo mbabwire ukuntu bibasiragwa ubwoko bumwe ntugarutse hari iwanyu rero muri rubavu hari amateka tuzi twese y’ubwicanyi bwahabereye za mahoko za rugerero za kariya gace kose za kanama hari icyo waba ubiziho madame bimufashema ibyo ni agahumamunwa hari umugabo nigeze kubwira twiganye muri pirimeri ndamubwira nkise ko nawe uri uhari wafasha gukompeta igitabo cyanjye tuvuga ubwicanyi bwabereye iwacu arambwira ati hose hose nimba wahera he nubwo bavuga mahoko ariko mu rugerero barapfuye natanzibwa ubuhamya ni mu rugerero barapfuye ku nkama aho baba aho baharimburiye abantu bose nabyanditse mu gitabo cyanjye. nyambe mbivuga umudamu witwa maria teresa yari umugore we wari burugumesitire twari duturanye maria teresa asukiranya umugabo we yitwaga jidoni yari burugumesitire wa Komine rubavu we yitabye imana mbere baramwishe abana be hasigara abana be babiri cyangwa batatu ntabwo mbyibuho ukanezerewe iyo umuntu abivuze babiciye ku nkama bahicira umudamu umugabo we yari wa wa segiteri yacu ya rugerero uwo mugabo we bari baramufungiye muri komine rubavu baramufunganye na burugumesera wa komine rubavu n'abandi bantu benshi bari abaganga hanyuma fpr ijya guteramo amagrenade nibyo yabicishije ibyo ngibyo turabizi turabihamya nta muntu n'umwe utuye hariya uretse uwatinya kubivuga cyangwa se akanga kubivuga ariko abantu bapfiriye muri komine rubavu niho bari baragize kasho mu biro reba mu biro ibiro byabaga byuzuye byose ntibyanditse mu kitabo cyane nkaryo hari mukwanya uraza kutubwira n'igitabo cyawe nyine niba ugifite ushobora no kucyerekana ariko ntacyo wazacyohereza tukagishyira kuri iyi wakohereza ku yacyo kugira ngo abantu babimenye bashaka no gusobanukirwa n'ubwo buhamya bwawe bajya kubireba mu gitabo cyawe nyine eee tugabuke kuri bwa ubwicanyi buzwi urugerero wayibuze ko bahiciye abantu bafungiranaga amakaye bakabateramo za girinade amahoko amahoko bica abantu ku isoko ku buryo bugaragara ni cyangwa se bikanashimisha kuri mahoko iyo bahavuze habereye ubwicanyi ariko naho urugerero ku nkama abongabo ndimo kukubwira ni abantu bari baragiye bifungirana mu nzu bagasenga bari abadamu n'abana gusa barabica baraza inkotanyi z'ubwazo ziraza zirabica bari baragiye aho muri iyo nzu umudamu wo muri iyo nzu yari umututsi wahabaye kuva kera bajyayo bumva kuba bahungiye ku mudamu w'umututsi ari abantu babanaga nabo bamuhishe muri mirongo icyenda na kane bumva bari burokoke ariko barabishe n'uwo mubyeyi baramwica nawe apfiramo n'abana babo amazina narayanditse ntabwo nyibuka ni utwana dutoya dutoya twigaga ku ishuri nyuma yanjye muri pirimeri twitaga bashushu ari akana gato cyane rero ujya mu kinyanzovu mu kinyanzovu ho barishe nigeze kubivuga nyine kuri radiyo ndi gutanga ati mwanyaje nkavuga ntimurugerero kuri mahoko bati kuri kwibagirwa mu kinyanzovu vuba hariya muri gisenyi barakubuye bahamagaraga kutavuga igisenyi mu mujyi muri stade bagahamagara abantu ngo nibaze ngo bajye gukora umuganda ngo bateme ngo ibyatsi ngo n'intoki maze bamara kuvayo cyangwa se bakabanza bakabica abasigaye akaba aribo bajyayo cyangwa se bava gutema ibyo byose bakavuga batitwagiraga ngo mudusubize ibyo bikoresho mwakoresheje abo bose bakongera bakabica ubwicanyi bwabaye hariya nk'uko babivugaga ko ari itabi icyo gisobanuro numva isi hari abakinsobanuriye neza kurushaho ingungu niba ngo ahantu nyine bamazeho abantu itabi ariko nibyo nanditse mu gitabo cyangwa nibyo nababwiraga ntago nari nagisohora kubera ndacya disikita na na mezondo yo kugisohoreramo, ntabwo cyari cyasohoka ariko cyararangiye ibyo byose muzabibonamo ibyo niboneye n'amaso yanjye no kubera izi te ntanga abantu bakambwira bati burya kurodine gihe nanjye nari impare reka nkubwire ibi ngibi nyine wabyibagiwe gutyo navugaga mu rugerero bakambwira bati ko wibagiwe gusasa amana ko wibagiwe mu bikoro mu bikoro ryari isoko nyine rihuza urugerero n'aho bitaga kinyanzurovu ko wibagiwe ku nyundo mu kibuga koko wibagiwe kuvuga ukuntu abapadiri bahagararaga bagafata imbunda bakarasa bati ko wibagiwe mpumva harimo ubuhamya wa mugani ni ugukinamo filime noneho by'umwihariko wowe ku muryango wawe nta rubwicannyi rwabagezeho cyangwa mwabashije kurokoka ubwo bwicannyi rwose rwaberaga mu karere kawe mugani nivuze izina ni kwiperezanta nibagirwa kubabwira ko nta n'ababyeyi banjye bombi nkigira hari videwo noherereje perezida w'ubufaransa emmanuel Macron ndi kumubwira ko ngewe ntabwo uyu munsi nde hano i Buraya kubera ko nk'uko abafaransa bamwe na bamwe babivuga ngo twaje gushaka akazi twabuze akazi muri afurika oya nta n'ubwo narinje gushaka ishuri ahubwo ni uko bari bamaze kwica ababyeyi banjye bombi hari byo nsaba aba perezida w'ubufaransa ni byiza ko batwakiriye bakaduha nasiyonalite ariko uyu munsi baganiriza uruhande rumwe gusa rw'uyu munsi abafite igihugu naho twebwe twagihunze ko batwohaye ibyangombwa bemeza ko kuko twiciwe ntibatubaze none uko byagenze ntibaduhe urubuga tubabwire uko byagenze rero ababyeyi banjye barishwe mu w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani papa uwari burugumesitire wa nyamyumba yitwa osikari kabayiza amufatira ku muhanda byari ibintu byateguwe neza n'ibyo ko jenoside yakorewe abatuye ateguwe uburyo bateguye kugira ngo bafate papa narabivuze wo depara abantu hari ibintu uvuga ntibabyumve bagashwana barangiza bakongera hashyira iminsi mikeya bakongera bakabitekerezaho bakampamagara mu gikari bakavuga bati onusigisi kwizi kuko ntabwo twakwimajina ko eee ya eee ya porogaramu kuzana padi opalidi ku gisenyi kubera ko bari bazi ko bya mpiri yasenga cyane atagombaga kurata muri icyo giterane kugira ngo bamufate irengero mpamvu nanditse n’icyo gitabo kugira ngo ngo nkomeze nshake ku mubyeyi wanjye. nabonye Thomas Sankara umudamu we ari kuvuga Afe ndaruhutse nyuma y’imyaka n’imyaka. abantu njye kuvuga baravuze uriya mukobwa noneho umuntu w'umugore yari imbere y'amateleviziyo uriya yibagiwe ko abana be bashobora kubagirira nabi ndahata yaharaniye uburenganzira bwa muntu arabizira ikintu cya mbere yazize bamwica icyo gihe yaragendaga ku nyundo akabwira abapadiri mu mukiriziya baradusererezaga bakatwirukana bakadusohoramo nibyo muramvuga ni muri mirongo icyenda na kane nimba n'abatutsi babashyizemo efekitivuma babiciyemo bamwe abandi umusirikare ntora mvuga uwaje kubakuramo leta na eustage arabevakiwe abavana mu Kiliziya afata n'abandi bantu bo ku murewo abajyana abajyanigoma uyu munsi aracyafunze nibyo nabwo uyu mukobwa witwa dada twigize hamwe kuri primaire wabaye perezida wayibuka uyu munsi ntago nzi aho bigeze hano mu bubiri arimo kuvuga ndavuga wanditse igitabo ubishyiramo ko leta nayo sitashe wabakuye wowe abakuye mukiza kunyunda akabahungisha akabajyana uyu munsi arafunze wagiye ukamuvugira ubwo urimo uribuka byibura niyo batabifata enkote ariko ijwi ryawe rikumvikana ko uriya muvandimwe ari wowe wabavanye mu menyo yabo bicanye umupadiri wo kunyundo mvuga ntunamiye uyu mwanya padiri nturiye uyu mwanya bamuciye akaguru narabivuze mu biganiro byanjye bishize uretse ko nta n'icyo yakoze kubera ko urukiko rwamugize umwere bazana agacaca y'i kigali yo kuvuga ko abantu bari i kigali muri gasabo kubera umukobwa ku kunyundo wari buri gumesire waho azana abo bantu bo kumushinja muri gacaca ngo yarishe bifata ubusa uyu munsi ni umwere ashinjwa n'abapadiri babiri nzi hariya nyundo nabo ndabavugaho Padiri fabiani n'abandi ntibagiwe amazina ibyo byose narabyanditse amateka nyayo agomba kumenyekana reka tugabikeye kuko ubuhamya ni cyo twabutangirije iyo uvuze ibyabaye ari ibintu bikureba urihangana ugasobanura uko byagenze n'ababikoze n'ibubazi ni byo ndi kuvuga kugira ngo abantu batuwe bashobora no kwihuta hari abashinwa kuvuga bati wenda bazi agisida kandi wowe ubizi neza ko bishwe n'igisirikari cyangwa se n'ubutegetsi bwa fpr inkotanyi n'ubundi niba hari abantu mu bari bayoboye ibitero by'abasirikare se bicaga abaturage haba amahoko haba akanama haba urugerero haba ruguru kera twakunda kuvugaho muri za busasa umwana no muri ba vuba umubwi bwo hirya yaho ukavuga uti turi uko byagenze dore n'ababikoze kugira ngo n'amateka nyine abimenye ni ndi kuvuga rwose nibyo ndi kuvuga ko abahutu bari basiriwe nturutse nk'uwo mupadiri yibasiriwe kubera ko ari umuhutu reka ngaruke wa mugani ku babyeyi bange nicyo wari unambajije bazize ko ni abahutu uko byagenze nibyo mvuga ko nabyanditse ni nkuru ndende ndabivuga gatoya hano bamufatiye papa bamufatiye ku muhanda ari kumwe na mama bagiye mu misa hari yashize nk'iminsi itatu mvuye mu rugo kuzana minerivare nk'uko nabivuze barambwira bati hano hari sekiriti ikomeye cyane dore imodoka bari bafite akamodoka ka toyota korona k'akavatiri baravuga bati ni abasirikare bo ku ruganda rwa pfunda twabiboneye baje babakuramo amapine hari mu kajorojoro mu masa kumi n'imwe sa kumi n'ebyiri bakoramo amapine kugirango tutongera kw idepulasa bakontorole mu voma zacu ariko abo basirikare bo ku ruganda bakoraga inama hamwe n'abapadiri bo ku nyundo kugira ngo bakanarize ba, uburyo bazafata ababyeyi banjye babaho iki nyine papa yajyaga ku nyundo akavuga ati murebe ukuntu abaturage mubamaze muri kubabwira ngo muri kubica muri kwihorera

nange ndi mu bahizwe abaduhize turabazi niba haje koko uba utegetse ubuzima ntibubafunge kuko turahari turabavuga ariko mwirimbura muhereye ku murongo n'akana icyo gihe indege nizo zo zarasaga abana bavuye ku ishuri saa cyenda iyi ndege ndabyibuka rimwe na mvuye muri stage kureba umukobwa twiganye muri primaire wari profe de discipline muri koridari yitwa leoni wa nyitigira noneho tujye kumva twumva ngo mureba abana neza ngo ngo ibitero ngo byaje ngo ngo bari kurwana ngo abacenge zina indege indege ugafata igiti gutya akaba ari aricyo warirukaga wowe mwari kumwe ntabwo cyangwa se ukaryama hasi ugafata ibyatsi ukabyirundaho noneho twari dusigaye dufite takitike bari kuvuga bati mukuremo imyenda uzamure ikibuno hejuru wakuyemo imyenda baragira ngo ni igishyitsi mbese ni ibyondo kugira ngo abasirikare nibakugeraho bagere ngo ni ibyondo babitaruke bagende muri kumva aho twari tugeze rero ngarutse na nanone nyine ukuntu bishe ababyeyi banjye hari ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwezi dore n'amatariki no kubera gutuma umutwe no kubera kubigarukaho ibyo byose mvuze narabyanditse z'ukwezi kwa karindwi cyangwa kwa gatandatu noneho baraza barabica bafatira ku muhanda ni abasirikare babafashe bari kumwe na burugumesire wa Nyamyumba osikari kabayiza yari avuye ari mu bavuye hanze nyine muri congo wavuye muri congo mu batutsi bavuye muri congo w'umugogwe uyu munsi ngo yaranapfuye yataye umutwe abantu bose b'ishe abantu gutyo barashize ibyo biterorero by'amadege mbigarutseho byari biyobowe na Nyamwasa birazwi birananditse ahantu hose ko wari uyoboye ibitero by'aho ngaho tuvuga nko nyamwasa nyamwasa yari afite uruhare ikise muri ako gace ni birazwi biranditse n'amadisikuru yavuze uburyo yari ayoboye abasirikare ingabo muri ako gace kayumva nyamwasa niyo washyira muri google wabibona ubu ngubu reka iyo umuntu ari gutanga ubuhamya birongera bikabira ukuntu wabibonye ntabwo byoroshye ku gutanga revalent precision y'icyo nyamwasa yari ashinzwe mu gisirikare cya efuperi ngewe n'ibintu bya gisirikare simbimetiriza ariko nibaza ko atabihakana cyangwa hari uwamuhakanira rero wari uyoboye igisirikare muri kare ya karere kuko muri iyo myaka ndetse n'abari bamwungirije bo ku ruganda rwa pfunda ni uko ndimo kuvuga nkeneyine nkavuga ntiyemusiyo ziri kuzamuka zigatuma hari ibiri dore ngubundi nkuko biri byuya buriya ndongirana ntarengwa nabi amazina arahari ntawe ubihakana ndetse n'abakadogo bari bababereka doga urabizi ko baje bagafata bakajya bafata utwana two muri karitsiye akaba ari two tujya kubereka ahantu uyu munsi mfite temuanyaje zabo bavuga bati abasirikari twari kumwe hano ku ruganda badutegekaga tukaza tukabareba mu mago yanyu tukabereka kuko n'abantu batabaga mu rwanda ntibaha akana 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 amazina arahari rwose ibi bintu twarabyanditse tuzakomeza tubyandike ni na byiza cyane ko dukomeza kubivuga kuko hari ababihakana cyangwa bakabiminimiza murakoze cyane madamu mukashema wambwiye ko ufite gahunda zindi zihutirwa cyane ni muri aya masaha ndabona amasaha ageze igihe cya kubanyi ariko icyangombwa ni uko uvuga ibyo wabonye niba utatanga amazina niba utatanga ariko ni ibintu ufite mu mutwe ni ibintu wanditse ni ukuboko ko ari ubuhamya bwanditse uzatugezaho nk'uko twabivuze ujya munsi nyine dutangiza icyunamwe wari uko ari kandi nongere ngo ushimire icyo gihe watugeze ahubwo ubuhamya bukazajya muri ya mapingi turi gutegura amapingi ni ukuvuga ikarita yerekana aho ubwicanyi bw'abahuta bwakorewe igihe bwakorewe ababuguyemo bishobotse n'ababukoze icyo gihe rwose uzabukoreye u rwanda rw'ejo kandi n'ubundi ni nurwanye nyuma mukiri bato nta birababaje koko kandi koko ntabwo byoroshye kubunga urupfu rwabaye ku babyeyi bawe ku bavandimwe ntabagira aho agahamuka ariko abantu nkawe turabashimira cyane niyo mpamvu rero nongeye gusaba n'abandi batabashije kubona umwanya wo gutanga ubuhamya uko bakwegera ubu dufite amaradiyo anyuranye afata ubwo buhamya nawe bivuze ko ufite radiyo televiziyo ishobora abantu bashobora kwegera bagatanga ubuhamya nyuma yaho rero ibyinshi twamaze kubikomatanya kuko ikiganiro numvise bavuga ngo ntaho bizasohoke ariko baribeshya kuko ubwicanyi nka buriya n'imana ntabwo yakwemera ko ubuhera abantu baza igerageza kubitangatanga tanga ariko imana yo izaha abantu nkawe ingufu zihagije kugira ngo buhamya nyine uko kuri kumenyekane kandi abakoze amarorerwa bazabikurikiranweho bazabihanirwe na none si singupfukirane niba wumva ugifite iminota mike ukaba ufite ikintu wifuza kugeza kubadukurikira wahafata ijambo ukabivuga ariko bita ya gahunda wari wambwira wewe mu gusoza nagiraga ngo mbwire abanyarwanda nubwo tudafite umwanya munini uhagije uyu munsi ko ngewe nabonye ku bwicanyi bwinshi akaba ariyo mpamvu nibaza ko imana yampaye imbaraga zo kuza imbere y'abanyarwanda nkajya mbivuga natewe amabuye henshi cyane ariko ntacyo bintuha kuko imbaraga imana yarazimpaye mantari me fizike nzatanga ubuhamya kugeza igihe nzaviramo umwuka kandi nzavugisha ukuri nzahagarara ku ruhande rw'ukuri ubwicanyi rero nabonye nk'uko hamwe bavuga ngo mbese Claudine ngo yari hose yego nari hose nagize amahirwe yo kujya mbona aho tujya nihisha nari henshi atuka ubwicanyi bwabereye igitaramo ndabuzi ubwabereye ibyumba nakoze ibyumba muri mirongo icyenda n'umunani irangira ari jobe ya vakanse ari akazi ka vakanse mpawe wari inshuti y'ababyeyi bange mu rukozi abasirikare bo gutudodo bari bari inzahungu kuri santire du sante twakoraga bakajya bajya kunyereka ahantu biciye nka padiri mudashimwe nta byumva nkabitege amatwi kuko yari ari umuhunzi wazaga iwacu nawe yaranazwi niyo ibyo byose iyo mbitanze ubuhamya ababikoze birabajena nagize amahirwe nanone yo kujya nko ku kibuye ibintu niboneye ndaniyumvira maze kubura ababyeyi nababwiraga ko bari bafite akamodoka ka toyota korona nara mu rugo noneho umuvandimwe arambwira reka tukujyane ahantu unaruhuke tukajyamo n'umushoferi tugera ku kibuye tuba ahantu ntabwo ndatanga perezizi uyu mwanya kuko ibyinshi byanditse mu gitabo cya ndagira ngo ndatere n'amatsiko niko kubivuga byose ariko hari nk'ibyo niboneye byose narabyanditse iyo ndi kuvuga ibintu bya solidarite kibuye abantu bakeka ko ngo kuko ntari umunyakibuye ntabyunze ndabizi cyane iyo ndi kuvuga ibintu byabereye nk'aho ngaho mu rukozo ngo kuko ngo ntari uw'ibyuma navuga ibintu byabereye za gatonde ngo ngo mbese ngo ko yari muto ibyo byose ndabizi ndana na ino iyo mbivuze abantu ahubwo nyine abo bari bahari baraza bakambwira bati yabababa buryo ari kumwe natwe reka tu ibyo byose tuzabitangamo ubuhamya byarabaye navuga amakonteneri amapurizo kuntu yari yuzuye purizo y'igitarama y'igitarama narahanagiragamo nge gusura abantu kuko n'i i gacaca hari abantu bo mama yabyaye muri batisimu bari bafungiwemo ukuntu yari icucitse ibyo babayemo aba bavandimwe ndabizi purizo y'i kigali disinefu taranti nibyo nababwiraga ko nasuye muri mupadiri nturiye akigeramo ibintu turabizi amakonteneri ntabwo nababwiye ukuntu mbere yuko papa bamwica babanje kumuburiza irengero noneho wa musore kitoko nababwiye niwambwiyuti uzamvuga izina ntakiriho wagirango ngo yarazi ko azapfa vuba hashize nk'ukwezi yitabye imana niwe yakoraga muri kiriminoroji niwe watubwiye ati papa wanyu bari bamufungiye remera mu makonteneri yo kwa rwigara iyo mvuga ibyo ngibyo bagira ngo hari icyo mfana rwigara nta mitungo ye rwose dupfa nta niyo nabona dore nibereye hano ariko ibyo bintu bigomba kumenyekana uko byagenze abantu bari bafungiye mu makonteneri bakajya bayacana dumva ariwe twigeze kuganira nkubwira ukuntu n'ubwo bishe papa ni ababaye kumubona icyo gihe ava muri konteneri eta yarimo buri gihe iyo mbyibutse ngira ikiniga uba ufite bintu iragahinda kurusha kurusha iyo bamwica rero urumva ibyo bintu byabaye ku mubyeyi wanjye ugomba kubireka nk'abi niyo bitamubaho we ubwe hari abantu benshi bavuye mu minyururu bakambwira bati kludine efuperi irakanyaga ifunga nabi vomiye kwipfira tukavaho ubwo buhamya bwose tugomba kubuvuga kandi abo bose icyo gihe ntihagire umubwira ko hari uwo bafunze kubera ko ari umututsi abo bose ndi kubabwira ni abahuto abatutsi babafunze ubu nyuma ariko bashwanya bafite ibindi bapfa naho ubundi ikintu fpr yavizaga ni abahuto ubihakana azaze tubiganireho mu mahoro rwose ntabwo ari intambara murakoze murakarama ndagira ngo abo ngabo bakubaza niba urabaga hose bajye bamenya ko ni ni shansi imana yaguhaye kuko hari abantu nyine bagize koko ni imana n'ibibazo bagize kuko babonye ibintu bitari byiza ariko rero amateka nuko yandikwa abantu bagize imana bakaba henshi cyane cyane ko baba bafite n'umwuga watumaga ushobora kujya gukora hirya no hino ibyo wabonye ugatinnyuka ukabivuga wemye ahubwo ni intwari kuko hari abandi babizi bana bihagazeho babyeyi ariko bataratinyuka kubivuga nabo ntabwo twabatera icumu ariko ahubwo twabasaba gutinyuka bakavugisha ukuri nabo kugira ngo ukuri abe ariko kwimakazwa kugira ngo bitazanasubira n'icyo kwibuka bimaze mu mateka y'umuryango uwo ari wo wose cyangwa w'igihugu kwibuka ni ukuvuga ngo pruje amesa nicyo bishatse gusobanura abantu rero batavuga ukuri kandi barakubonye bakuzi babahembera ahubwo kwibagirwa kwibagirwa rero burya bishimisha ba nyiri ukwicana ba nyiri uguhohotera abantu kuko bataba bifuza kukuri kumenyekana maze rero madamu rodine mukashima ndagira ngo mu izina ry'abakurikiye ikiganiro mu izina ry'abumwe duhuje imigambi mbabubatse w'itemeri huza abanyarwanda ariyo rwanda Bridge Builders ngo ushimire kandi mubwire ko igihe cyose uzashakira kuza kuduha ubundi buhamya ntabwo wabonye igihe gihagije ufite impamvu wasobanuriye kandi zumvikana wazagaruka rwose tukongera tukaguha mikoro cyangwa se no kuri radiyo televiziyo yawe ukaba wabutanga ariko nanone biciye muri uyu murongo wa wa arabibi byarushaho kuba byiza murakoze cyane murakoze cyane ni njye wabashimira nzagaruka ni njye uzagushaka nkabivuga mu rurimi rw'igifaransa kugira ngo n'abandi batumva ikinyarwanda bumve ibyatubayeho ko hari intera gahinda murakoze ibyo bizagira akamaro kenshi kandi gakomeye umugoroba mwiza rero utashye n'abo mu rugo n'abana mbese mu mwumererwe neza kandi ujye mugerageza kwibagirwa ariko munibuka komera cyane murakoze

ariko kandi dufite ishyaka jenoside ikorerwa amahutu turasabye ihagarare tuzamuye amajwi isi yose nayibyumve jenoside Obrigado.